None se haciyeho amezi 3 nta kwezi mbona. None se ubwo nakeka iki? Ni bya bindi twakoze. Hari ibintu numvishije binca mu matwi wowe n'umugabo wanjye. Ariko se we nta harya ngo hashize amezi 3. Aha! Ese babuja ushatse kuvuga? Urandebera ukuntu wa mukobwa ari inshinzi. None se ntabwo mwari mwamvugishije. Ariko se uje ugasuhuza uyu? Reba njyewe kuva mu gitondo ubu ni saa 6 ngiye kutansohoka. Aki! Ariko ntajya wihangana ariko Iminsi yabaye mibi. Pasi nyihera pasi. Wihangane. Wihangane ndihangane ariko mapasi nyine. Ntari nigerageze. Lighten up, take me on the magic river. Tell me Yego turaje. Sign me up. Ah, ni karibu. Se mwiriwe mwije. Umeze bite se? Komera cyane. Biri bute se? Sawa. Ari wa mukobwa nari muzanye. Uraho. Si azabasha akazi. Azagashobora ubusore. Ubona asa nakuruta ahubwo. Nanjye se ko hari umusore. Ndabona ari igisore gifite n'imbaraga. Ndabona ari igikumi nta riri buriya. Ni karibu, ni karibu ntacyo. Azagashobora. Muze muze azatubwire amakuru yiwe azabasha akazi. Sazana icyo gikapu mbere. Akazi kareka kumereye nabi nawe. Nzihorere. Akazi kari kansajishije. None se ni ubwa mbere uje gukora akazi ko cyangwa usanzwe ugakora? Neza ndagakora. Akazi kose ndakazi. Ndabona ari umwana mwiza wenda ndumva navuga neza. Se si byo? Ntangira se ntabwo ari byo urumva? Reka atangire akazi turebe. Niba azagashobora. Nta kibazo nyine, genda nyine umwereke atangire na ya myenda yifure, ya myenda wateke hahandi ku ruhande. Genda umwereke atangire. None njye kukwereka akazi. None se umushahara mwavuganye? Twavuganye. Yeee. Umugore nawe arashaka kuzamuresha ibibi, amuzana umukobwa ufite nyanshi zingana kuriya. Aha. Ni karibu injira. Bite se? Ah. Musa bimeze bi? Fresh man. Makuru y'iminsi se? Ni fresh. Karimo se? Hano ari neza kabisa. Uriya se uri gukoropana wowe urugana hera. Uriya se? Uriya ni umukozi gukora akazi w'umudamu yaza. Ko mbona kubi. Gute se? Aseka. Wampaye pasi se? Oya mfasha nawe ndi ku mahari ariko. Igihe uhora ubizeye. Oya ndi ku mahari mfasha. Kubera se ukunze se zirangiye. Meze neza, meze neza. Intege zimeze neza fresh. Mapasi nanjye nk'umuntu inshuti yanjye. Wazibonye ko yambara n'ibintu. Oya mfasha nk'inshuti yanjye nanjye yifashiriza. Cyangwa wamurebye uhita ukura. Ameze neza mereba ariko uri kunateye. Ariko ntajya wihangana ariko iminsi yabaye mibi. Pasi nyihera pasi. Wihangane. Wihangane ndihangane ariko mapasi nyine. Ntari nigerageze. Oya mfasha umupasi kabisa. Oya meze neza mbabara mfasha umupasi. Maze imyaka 30 ntashira Rwose mwavanye se nkakora Nta muzi ko hanagura se? Ntacyo hanagura. Reka duterureho gutya nawe. Amasuku ndabona uyitayeho. Cyane. Ndabona akazi uzagakora pe. Ariko se mwana kuki ureba cyane? Ubu nzakugire mfasha wanjye. Nari umusore mwiza. Umusore mwiza ufite favore, ufite cyangwa wamfashije kwezi. Umvara tugira sherera. Sherera mufite ariko aho ngatushwana. Ubwo se napfuye kira niba atari ibanga. Ari byambwiraga ngo bitari neza. Ubwo yashatse kubona nyine urabyaza. Ntabwo mbikunda. Sawa si washoje se? Ntari nta kibazo. Ibiryo se birashya ryari? Nyaruka nta kibazo. Se boss wiri? Yiriwe. Umeze ute se? Amakuru ni meza. Ese mwari mumeze mute? Tumeze neza kabisa. None se ntabwo mwari mwamvugishije? Rwose kuje ugasuhuza uyu. Reba ngewe kuva mu gitondo ubu ni saa sita ngewe kutansohoka. Nabizi ko byibitiye. Ariko umeze neza boss. Cyameze neza kabisa. Wowe se? Nanjye ndaho. Ari gusura boss kugira ngo ntabwo twaterukanye muri iyi minsi. Aje mu kanya ntabwo amaze umwanya munini. Ariko mana twari tubakumbuye pe ntabwo mwazaga. Sanze turi gusezerana ndi gutaha ariko nzagaruka mu by'ejo. Mbese urajya cyane. Ariko mu rugo bari bameze neza. Bameze neza kabisa. Bameze neza. Basuhuze pe. Yari ariko ntabwo bimeze neza. Nzagaruka kabisa. Oya mumfashe ngiye mu kazi. None se mbabari mbwira none se muri uhise ugenda? Cyaragiye kabisa. Oya nagende n'ubundi bagiye rwose nzagaruka. None tuzasubira. Ibyo batetse nta rasiyo yari tugende nzagaruka mu by'ejo. Samba uramwirukana. Si umugabo yari mu dukira. Nze ndebe. Mbega uriya mugabo n'ubwenge azi. Keri! Karame! Itaba hano mubwire. Se ko numvise uri kwivugisha byagenze bite? Ndi kwivugisha none se akazi wagasoje? Akazi nagasoje. Ibintu byose biri ku murongo byose nabikoze. Ariko muragenda ubona biri kugenda murabishoboye. Nta kibazo pe. Ariko mabuja, wa mugabo uvuye hano ugana niba ari umugabo niba ari umusore ntabwo mbizi. Kandi yahoze abwira boss ngo yankunze. Urabeshya. Ni ukuri kw'Imana. Ubwo noneho mwana bwanyu wabyumva ari kubibwira boss? Numvaga ariko bimubwira. Ariko boss nawe ni umucuruzi. None se ubwo yamubwiye ngo iki niba wabyumvishije? Yamubwiye ngo ibyo ngibyo ngo ntabyiteho. Yego. Kuko yabwiraga boss ngo amuhe pasi. Yego. None se reka nkubaze. Ubwo boss we yabimwemereye ko agiye kumuha pasi. None se ubwo mbabarira umbwire, none se ko wabikurikiranye? Wumvishije boss amubwira yuko mwaba mwaraganiriye? Aya ntabwo twaganiriye, ahubwo nyine yambonye barankunze mbona ni umuntu ugira irari. Ariko njye ntabwo nabyitayeho. Gusa si ikigabo wowe? Ko mbona niba ari umugabo niba ari umusore nanjye byanjye. Ubwo rero yabonye ikimero ufite arangije reka data amazi yuzura akanwa none arimo arashaka ko reka nkubwire kuba ubimbwiyeho ndabanza mbiganirizeho boss numve koko kari byo bavugaga ko uriya muhungu amusabaga pasi. Mubaze niba boss yaba yarakuganirije. Urumva uzi ko uriya mugabo nagiye kubona nkabona ari kurabya indimi ngo arabeshya. Ni ukuri ntabwo ni ukuri kw'Imana si mubeshya. Uriya mugabo rero nawe ndaza kubikurikirana amenye uko ujya agira inshuti. Urumva igira irari ringana kuriya ku buryo ahita abona umukozi wo mu rugo agahita amukenera. Cyane uko nko byagenda nawe nabonye bitoroshye. Ubwo se mbabarira umbwire, none se wambwiye ko akazi wagashoje? Nizere ko wanahishije. Ahubwo tugende tujye kurya nahishije. Ngende ndumva nanashonje. Umunsi wagenze nabi. Sheri ngiye ku kazi rero. Ngiye ku kazi ko musezere ndagiye. Uragiye se? Na wa mukobwa yarantwashije igikapu. Sawa, urugendo rwiza. Sawa, wirirwe. Mubwire abanguka ariko akora isuku. Yego. Umva se. Yewe. Urekeye nyine gukoropa. Yego. Wicaye ariko tubanze tunaganire. Mbese uzi ko kuvuje? Wambwiye ngo no mu rugo ni wambwiye ni kandi kazina kawe. Nzi na cyiza ariko buriya. Yego. Mfite n'ibyiso byiza maze. Yego. Ntabwo mbizi. Naseka neza no mu kanwa heza maze. Ibyo byo ndabizi. Se ndeba hano ariko. Sikuri na cyiza ariko. Se ubundi wanyegereye. Nakwegera kimwe nyine igituza cya Abraham. Yego. Ariko buriya namwe nubwo muri abakozi muba muri abantu reka. Azakunda no kujya gufata neza, sibyo? Aya. Nawe boss, nawe sinzi nawe stari shyashya. Ese ibintu utangiye ni ibiki? Yego ko mana. Ngiye kunyiyama. Ibyo nibyo ntabwo mbizi. Nyegera ariko. Ese numva hari icyo bigutwaye? Ibyo nibyo ntabwo mbizi pe. Ariko ntukabone. Siko nawe ugiye kumera nk'uwo mugabo cyagiye waje. Serega nyine ni umugabo, njye se sindi umugabo. Aha, mabuja bimenye yawe. Maze ufite n'ibinyashi. Yego ko mana. Ese ubona ka mabuja hari ikintu kibereye. Aha. Aha wamukundiye iki niba nta kibereye? Mabuja se nyine buriya hari igihe nari ntarareba neza. Nari ntarabona nyine. Ubu maze ndeba. Nari nkiri umuntu. Buri ese urumva ndi kukubeshya. Twese tuba turi abagabo, sibyo? Kandi abagabo nyine wese se ntuzi ko dukururwa n'igitsina gore. Ubwo bivuze wasanga ariko bimeze. Cyiza. Sesha mwiriwe. Mwiriwe. Ese ko mbona mwifugwa? Ko mbona se wowe wicara hamwe kandi bimeze bite? None se reka nkubaze. Rwose ko nunguzanye umushi utatubaza nkuko twiriwe. Njyewe nambabaje ngo amakuru mwirirwanye murambwira ngo ni meza. Ariko ikibazo mfite uyu mukobwa ntabwo namubwiye ngo ajye mu gikari atetse agumeyo hanyuma aze hano muri sale aje gukoropa. None se akazi wakarangije? Mabuja njye nari ndimo ndahanagura hano ku meza. Hanyuma ugahanagura hano ku meza se ukaza kwicara hano ku ntebe na dose. None se kamubaze. Ko mbona wiyicariye kandi nkaba mbona akazi mbona wajya ngo wakarangije Shu yarari guhanagura ku meza. Ko nubwo nyine nabe yicaye hanagura ku meza surinda kumwigisha. Vuba mu gikari vuba. Umuntu wagira ngo uje wariye insenda. None se njyewe hari ibintu mba mbonye bikanyobera. Nsigaye njya ku kazi none ugasigara nongera umukobwa umwicariye aho ngaho. Si uwo tuba twasigaranye mu rugo, reka n'irungu ryakwica ukaba unamuganiriza umubaza iwabo niba ibishyimbo byareze. Mbona se wamurebaga akana ko mu jisho mama? Mureba he? Usanze yicayira nanjye niyicariye aha nibereye mu kazi. Sawa reka nkureke nanjye ndabanza mbikurikirane. Ahubwo uretse kuza uvuga ngo akanga ibiki ngibiki urabona se wishimye nta makuru ufite. Ya hene yabya. Urabeshya. Batatu. Urabeshya. Urabeshya kajya kwireba. Utangiye kuzana satani ngo namurebye se. Ndamuhamije nyine. Genda ubuhugiye aho ngaho. Nyine wararangaye mabuja se ari cyane nta gikunze gifite amanyashi wangu. Nakoze ikiyede ngura agapfa urandaburije. Urisha aho naheshije ahubwo tugende tujye kurya. Kurya? Ariko kurya gusa? Ni ukuri kw'Imana byahiye. Ngo kurya kwawe ndabizi. Numva murabishaka. Oya. Niba wumva waramwibambajeho akaba yaraguteye inda, uhoshe uyisubize mu cyaro iwanyu umvire mu rugo. Tubyumvikana neza. Niba yarayiye. Ntabwo ndusha ubwiza. Ubwo none uko asigaye umwibambazaho nagiye ku kazi. Ese ko yambonye ko yanzanye ndi mwiza. Ntabwo abona ko ndi mwiza. Nanjye niko yambonye. Wowe wamwibambasha ndavuze ngo gira vuba fata.